Red Blue JD. Ngo narindi kumva icyo mubivugaho ibyinshi muri byo nuko Imana itari nziza mu isezerano rya kera mu gihe ahandi igaragaza urukundo. Nishimira kubasanga kuri channel ya Red Blue JD. Nkubwije ukuri kuba wahisemo neza cyane. Nitwa Emmanuel Ahishakiye. Ndabasuhuje. Buri muntu wese kuri iyi si yifuza kuba yabana n'umuntu bahuje ibitekerezo, imico, imikorere ndetse n'ibindi byinshi baba bahuriyeho. Ni mu gihe uwo mudahuje ubu butamwifuza kuko ubutekereza ko mutabana neza. Twese tuzi neza ko kwiba atari byiza, ariko niba umuntu ari umujura ahora yifuza kubana n'undi mujura wenyine kuko abamushyigikiye kuko bahuje ibikorwa, ngo wenda atazamutanga mu buyobozi akaba yafatwa ganwa n'abandi nuko biba bimeze. Benshi muri twe tugiye gukurikira iki kiganiro twakuze tubwirwa ko ibibi byose biterwa na Satani mu gihe ibyiza byose bikorwa n'Imana. Ubwo rero iyo umuntu akora neza tuvuga rwose ko akorerwamo n'Imana, mu gihe ukora nabi tuvuga ko akorerwamo na Satani. Birashoboka ko wabuze umuntu wakundaga gusenga cyane nuko umunsi umwe agafatirwa mu makosa ku buryo namwe mutabyumvishaga bikabatungura cyane. Icyo gihe akenshi muhita mutekereza ko ari Satani ngo yabimuteye, ko Imana itakora ibintu nk'ibyo. Gusa abandi bakibaza impamvu iyo yabiretse bikaba ibyo bintu byamubayeho. Iyi ni Red Blue JD. Ese Imana ni nziza ngo tuvuge ko ibyiza byose ari yo biturukaho? Ese ko ari ingero z'ibikorwa ndengakamere Imana yaba yarakoze tuvuge ko nayo igira nabi, cyangwa haba hari impamvu? Mu madini menshi atandukanye dusengeramo twigishwa ko isoko y'ibibi byose ari umwanzi sekibi ari we Satani. Ni mu gihe ibyiza byose biva mu kuboko kw'Imana. Usuzumva abantu bibaza impamvu hari abo yarenganyije nk'abana mu gihe cy'umwuzure wo kwa Nowa, bakibaza impamvu Imana yoheje Yosuwa gutsemba Abanyakanani ku butaka bwabo, yewe bakanibaza uburyo izashyira abantu mu muriro w'iteka. Ibyo bikaba bishingirwaho bakavuga ko Imana nayo hari ubwo igaragara nk'inyamahane cyangwa se ifite umujinya ndengakamere. Gusa abantu benshi bavuga ibi ni abahakanyi ndetse bitangazamakuru bitavuga iby'Imana. Ibi kandi babyifashije mu rwego rwo kugira ngo babone uko bahakana Imana. Mu gitabo cy'Itangiriro umutwe wa gatatu umurongo wa 21 hagira ngo: Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore w'imyambaro y'impu irayibambika. Iyo usomye uyu mutwe wa gatatu wose uramo inkuru uburyo Adamu na Eva bacumiye ku Uwiteka Imana ubwo baryaga ku rubuto yari yarababujije ku giti cy'ubwenge kimenyesha icyiza n'ikibi. Iyo niyo yabaye inkomoko y'urupfu kuko bari barabwiye uko nibarya kuri urwo rubuto no gupfa bazapfa. Ibyo rero bituma abantu bose ubuzima bwabo buzarangira bapfuye mu gihe umuntu wakoze ikosa rumwe. Abantu benshi bagahuriza ko umuntu azira ibyo abandi bakoze mu gihe yagakwiye kuzira ibyo we ubwe yakoze. Tukira hariko muri mwe murabizi ko umuntu mumubwira kubatizwa cyangwa se yaba akiri umwana bakamwigira kugira ngo azabatizwe maze akurweho icyaha cy'inkomoko. Icyaha cy'inkomoko ni kimwe cyakozwe na Adamu na Eva ubwo bari bari mu ngobyi ya Edeni. Rero kuba ibyo bibaho bituma tuvukana cya cyaha cy'inkomoko, nuko tukajya n'ibindi twe ubwacu tuba twikoreye. Ibyo kandi bituma ntawe tuba dutandukaniye na Adamu na Eva, kandi nyine bituma urupfu ruzagera kuri buri wese nk'uko bigaragara mu rwandiko rwa Pawulo yandikiye Abaroma ibice 5:21, kuko havuga ngo: kuko bimeze gutyo nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe, urupfu rukazanwa n'ibyaha, ni ko urupfu rugera ku bantu bose kuko bose bakoze ibyaha. Kubw'ibyo bavuga ko Imana yaduciriye urwo gupfa ngo byakabaye byiza, Imana igiye igena ibihano n'igihe bizarangirira. Urugero, ibaza umuntu ufashwe yibye bagahita bamukatira gufunga imyaka 5, ngo ibyo bimeze nko kuba umuntu ngo akoze icyaha icyo ari cyo cyose agahita akatirwa urwo gupfa. Ngo rero ibyo byose umuntu yagakwiye kugabanyirizwa ibihano ku buryo cyagira igihe kirangirira, ku buryo umuntu yanakwisubiraho. Gusa nanone kuva ibyo byarabayeho bitewe n'abantu ba mbere aribo Adamu na Eva, Imana yongeye ikoresha umugore w'isugi mu kubyara umucunguzi ngo umwizera wese atazarimburwa n'ibyaha kandi hari uwabikuraho byose. Ikindi kandi ngo Imana irihangana kuko itahise ibica, ahubwo yatanzeho inyamaswa igitambo mu buryo bwo kubashakira icyo bambara, ngo ibyo bigaragarira urukundo yabakundaga.
akeshi Imana ishinzwe ibijyanye no kwica kandi igashinzwe kwica abantu b'inzira karengane cyangwa se abana. Mu gitabo cyitangirira umutwe wa karindwi ku munwa wa 17 hagira ngo umwuzuru umara iminsi 40 amazi aragwira aterura ya nkuge ishyirwa hejuru y'isi. Mu gitabo cyitangiriro harimo inkuru ivuga uburyo abantu bacubiye ku Uwiteka Imana, nuko Imana irakazwa cyane n'ibyaha byabo bari bakoze. Icyo gihe hariho umuntu witwa Nowa, Imana yaramwishimiraga cyane, yamutegetse kubaka inkuge, arabikora. Igihe kigeze, Imana yamutegetse kwinjirana n'umuryango we muri ya nkuge yari amaze kubaka ndetse n'izindi nyamaswa zitandukanye, ariko akinjiza ikigabo n'ikigore. Birangiye Imana yagushije imvura nyinshi ariko kugira ngo abe menshi cyane, kandi mu gihe cya vuba ngo no mu butaka hapfunyutsemo amazi. Mu gihe gito amazi yatangiye guterura inkuge, nuko abantu bari bari hanze y'inkuge bose bazira amazi, hasigara umuryango wa Nowa gusa. Ari nubwo bivuga ko abantu turiho iki gihe turi urubyaro rwa Nowa, kuko baba bashingiye kuri ubwo buryo ari bo warokotse uwo mwuzure. Ibi rero bituma hari abantu bibaza uko abana byabagendekeye bariho icyo gihe, bavuga ko bazize ubusa kuko abana baba ntacyo bazi, mbega baba bari inzira karengane. Gukindi kandi abantu bose bazize umwuzure si uko bari babi, ku buryo bari kurimbuzwa amazi. Ibyo bigatuma abantu bakomeza gutinya Imana, bavuga ko rwose burya nayo hari ibyo ikora bigaragara ko ari indengakamere. Gusa ariko ibi abantu ntibabivugaho rumwe, kuko abana bari bakiri bato bapfuye bazize ababyeyi babo, kuko niba baranze kwinjira mu nkuge ntabwo abana ngo bari kuyijyanamo. Ibaze haguye imvura nyinshi, nuko umwana n'umubyeyi bakaruhama, nuko wa muntu ufite ubwato akabasanga aho ari ngo abashyire mu bwato, maze umubyeyi akabyanga ngo kubwo kutizera uje kubatwara ari mu bwato. Noneho uri mu bwato akabwira umubyeyi ngo wenda muhe wa mwana aba ari watwara, n'ubundi wa mubyeyi agatsimbarara akabyanga. Wa muntu w'umubwato agakomeza akamwinginga, ariko wa mubyeyi akabyanga agatsimbarara agahakana. Ubwo byagenda gute? Ese wa mwana urumva atazazira ukutumvira ku mubyeyi we? Uko niko abana bazize wa mwuzure kubwo kutumvira kwa babyeyi babo. None ngo ni gute ngamushinja Imana kutarokora abana, kandi rwose yarohereje icyabarokora? Gusa nubwo Imana yateje umwuzure ugahita n'abantu benshi bariho icyo gihe kubwo kutemera Imana, yavuze ko bitazongera kubaho ko umuntu yazira amazi. Nanye nzajya nibuka isezerano riri hagati yanjye namwe n'ibibaho bifite umubiri byose. Amazi ntakongere kuba umwuzuru urimbura ibifite umubiri byose. Ni mu gitabo cy'Itangiriro umutwe wa 9 umurongo wa 15. Iyi ni Red Blue JD. Nge ndi Emmanuel Ahishakiye. Hari byinshi abantu bakomeza gushingiraho bavuga ko Imana hari ubwo yagaragaye nk'ingome yicana cyangwa se itanga ibihano bigakaye cyane. Maze Uwiteka agusha kuri Sodomu ni Gomora mazuku n'umuriro bivuye ku Uwiteka mu ijuru, atsemba iyo midugudu yose na cya kibaya cyose n'abayituyemo bose n'ibyameze ku butaka. Ni mu gitabo cy'Itangiriro umutwe wa 19 kuva ku murongo wa 24 kugera ku wa 25. Ndizera nashidikanya ko benshi muri kunyumva aka kanya iyi nkuru muyizi muri Bibiliya, ko ariho harimo inkuru ivuga mu karoti wahindutse inkingi y'umunyu. Icyo gihe rero Imana ijya gukora gutyo, igasuka umuriro w'amazuku kuri iyi midugudu yombi ya Sodoma na Gomora. Abantu benshi by'umwihariko abahakanye bahera kuri iyi nkuru bakavuga ko Imana rwose igira umujinya ndengakamere. Gusa ariko kugira ngo ibi bijye gukorwa n'Imana, iyi midugudu yombi yari yaramaze kuba akahebwe mu gukora ibyaha, dore ko bari bageze n'ubwo bakora ubusambanyi bw'abagabo ku bagabo, abagore ku bagore, mbega bimwe bizwi nk'abatinganye. Icyo gihe kuko Abrahamu umugabo Imana yakundaga cyane ariko yabaga, ni ukuvuga muri iyo midugudu ya Sodoma na Gomora, yaganiriye nawe imubwira ko igiye kurimbura iyo midugudu. Gusa Abrahamu yinginze Imana ngo ibareke, wenda ko bishoboka ko haba harimo abantu bakiyubaha bagera ku 50, ariko icyo gihe barabuze. Bakomeje kuganira bavuga umubare w'abantu bashobora kuba baba bubaha Imana muri iyo midugudu, bagira n'ubwo bagera ku 10 ngo wenda batume Imana idakura ibyo yari yagambiriye gukorera kuri iyo midugudu, nuko nabo barabura. Ngo ibi bigaragaza uburyo abantu baho bari abanyabyaha ku buryo bukabije cyane, kandi ko nta n'icyo kwireguza bari kugira.
ariko nanone hari benshi bakomeza kwibaza niba koko umubare w'abantu 10 bari kuba bubaha Imana muri iyo midugudu yombi waba warabuze koko bikabashobira bakumirwa. Umva ngo abaturage b'uyu mudugudu bashakaga kubaho ubuzima bwabo butagira Imana, niyo mpamvu umuryango wa Loti niwe washimwaga gusa, kandi Loti n'umugore we abana b'abahungu babiri n'abakobwa babiri, hakiyongeraho n'undi wari mwene wabo, babaye batandatu, 10 barabura. Abantu 10 bamaze kubura muri iyi midugudu yombi nibwo Imana yasutse umuriro w'amazuku kuri iyi midugudu yombi, maze abantu barimo bose barashya. Hari uko Karoti n'abana be dore ko n'umugore we bari guhunga yarenze ku mategeko, nuko ahinduka inkingi y'umunyu nk'uko Bibiliya ibivuga. Bibiliya ivuga ko Aburahamu yigeze gutamba igitambo, ariko kuko cyari igitambo cyonswa ubwo bafataga inyamaswa bakayitwikira ku gicaniro, birumvikana ko inkongoro zari kujyaho arangaye. Imana yamubujije kurangara ngo hato bitaba, ariko byaje kumubaho agwa agacuho arasinzira, inkongoro zikijyaho ziracyangiza. Kuva ubwo Imana yamuhanishije ko ubwoko bwe buzamara imyaka 400 bukoreshwa uburetwa muri Egiputa, kuko Imana isohoza isezerano ryayo. Igihe cyarageze ubwo Abisirayeli bari bari gukoreshwa uburetwa muri Egiputa, baratatse cyane kubw'imirimo y'agahato bakoreshwaga. Imana yarabyumvise nuko ituma Mose kujya kubazana imuharoni ngo amufashe, kuko Mose we atari azi kuvuga neza. Mu gihe cyo gucyura ubwoko bw'Imana bwa Abisirayeli bavuye muri Egiputa, umwami wari uyoboye Egiputa Farawo yarabyanze, kuko yabonaga ko baba bahombye amaboko, nuko bagasubira inyuma mu bukungu, kandi ko bari bafite abakozi batishyura. Umwami Farawo mu kubyanga, Imana yamuteje ibyago 10 byose ngo wende irebe ko yaba kwizima, ariko aranangira. Gusa ku cyago cya 10 nibwo yemeye ko bagenda, ariko nyuma yisubiraho arabakurikira, asanga Abisirayeli bambutse inyanja itukura, kuko Abisirayeli Imana yari yabaciriye inzira mu nyanja rwagati. Ingabo za Farawo nazo zihaye kunyuramo, ntizigeze zitekereza ngo zibanze zirebe icyo gitangaza cyari kimaze kuba. Oya, zahise nazo zinjira muri iyo nyanja, nako muri iyo nzira yari imaze gucibwa n'Imana mu nyanja rwagati. Zimaze kugeramo zose, ni ukuvuga ingabo za Farawo, Imana yasubiranije ya nyanja, amazi arongera araterana, nuko zose zirarohama zirapfa zirashira. Ibyo rero hari benshi babishingiraho bavuga ko ingabo zazize ubusa, kuko umwami niwe wabaga wazitegetse, kandi ngo ntiwamusuzugura gusuzugura umwami. Ikindi kandi mu byaga Imana yateje Farawo muri Egiputa nyine mu bwami bwe yari ayoboye, harimo no kuba yarisha abana b'imfura bose. Bakibaza rero impamvu yatumye ibikora, kandi bararenganaga. Mu gitabo cya Yosuwa umutwe wa 6 kuva ku murongo 21 hagira hati: barimbura rwose ibyari muri uwo mudugudu byose, abagabo n'abagore, abato n'abakuru, inka n'intama n'indogobe babyicisha inkota. Imana imaze kwambutsa Abisirayeli yabajyanye kubatuza mu gihugu cy'i Kanani, kuko nibwo butaka bwiza Imana yari yarabasezeranije. Gusa amabwiriza yabahaye ngo nuko bari kugera kuri ubwo butaka, buri kintu cyose bahasanze haba umuntu cyangwa amatungo bakabitsemba bakabimaraho. Ubwo rero ibyo nabyo bituma abantu bibaza impamvu Imana yatsembye Abanyakanani, kandi nabo bari abantu nk'abandi, bakibaza impamvu Imana itari kubimurika bajyana ahandi niba yari yarakunze ubwo butaka, cyangwa se ikanabagumishamo bakabana n'Abisirayeli niba wenda bari babi ikabahindura. Ngo gusa Abanyakanani bari baramaze kuba abantu babi cyane, ku buryo Imana yari yarabihanangirije, ariko bakanga kuva ku izima. Ingero ni nyinshi zo muri Bibiliya umuntu ashobora gushingiraho akavuga ko Imana burya nayo hari ibyo yakoze bitari bikwiye. Yewe urebye n'umwana w'umuntu atagakora kubwo kuba indenga kamere. Nzi neza ko benshi muri mwe mujya musoma Bibiliya mwigeze mwumva inkuru za bene Kora, aho bagandiye Imana bakayipinga, ntibayemere, ntibemere imikorere yayo,
ubwo nibwo yabahagaritse mu gikundi cyabo kugira ngo Imana ibereke ko baba yakabarore aho bari bahagaze ubutaka bwarasamye burabamira bubamira ari bazima. Ibyo bikorwa hari benshi batekereza ko n'umwana w'umuntu atabikora, kuba wahamba umuntu ari muzima cyangwa se kuba washyingura umuntu ari muzima ni ibikorwa ndengakamere. Babishingiraho benshi bavuga ko Imana burya igira umujinya ukabije bagashinja Imana. Birumvikana neza ko ibyo bikorwa byose tumaze kuvuga biri mu gitabo cya Bibiliya ariko mu gice cy'isezerano rya kera. Ibyo bituma abantu benshi bavuga ko uko Imana yitwaraga mu isezerano rya kera bidasa no mu isezerano rishya. Ibi babivuga bashingiye ku kuba mu isezerano rishya ho Imana igaragara idakora ibikorwa bibi byinshi birimo no kwica, ngo ahubwo isakaza urukundo rwayo ku bantu, dore ko yanatanze umwana wayo Yesu Kristo ngo apfire abantu. Urugero, naho yagendaga ikoresha umwana wayo Yesu Kristo mu gukiza abantu ndetse n'ibindi bitandukanye. None se ubundi koko kuki ku Imana yigaragaje mu isezerano rya kera cyangwa se mu kiragano cya kera ifite ubukana bwinshi cyangwa se uburakari bwinshi atari ko yagaragaye mu isezerano rye, koho yagaragaje urukundo rwinshi? La vise curious, iki kibazo wagisubiza gute? The wrathful God of the Old Testament over against the benevolent and the kuvuga ko Imana igaragara mu isezerano rya kera atari ko igaragara mu rishya, sibyo. Kuko urebye neza mu isezerano rya kera ugomba kubanza ukamenya ngo niki cyari kigambiriwe gusohozwa. Ikindi nuko Imana yari iri kubaka isezerano n'abantu mu buryo yigaragazaga, rero urukundo rw'Imana nirwo muhuza w'isezerano rya kera n'irishya. Burya ngo icyo ukwiye kumenya ni uko Imana ikora uko ishatse, ntawayitekerereza, ntawayitegeka, ntawuyigira inama, mbega icyo ishatse gukorera gikora, kandi ngo ntijyigambirira kugira abantu bibi, ahubwo ni byiza gusa. Ese kuri wowe wari uri kuntega amatwi, Imana ubanye nayo gute? Uyibona gute? Nkikora ibyiza gusa cyangwa? Igisubizo ni wowe ugifite. Gusa ariko reka tusoreze kuri iri jambo riri muri Bibiliya mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri umutwa 32 umurongo wa 4, maze wumve uburyo Imana igira ubutabera. Hagira hati: icyo gitare umurimo wacyo uratunganye rwose, ingeso zacyo zose ni izo gukiranuka. Ni Imana y'inyamurava itarimo gukiranirwa, ica imanza zitabera, iratunganye. Burya kandi ikindi kintu umuntu yambwiye mu minsi ya vuba aha ngo ni uko muri iriya nyanja ngari ya Bibiliya ngo buri muntu wese aba afitemo imirongo yamurengera bitewe n'ibyo ashaka kugaragaza ko ari ukuri kuri we. To annihilate this world cannot be averted. He speaks to you. Ntekereza ko impamvu ituma abantu bavuga ko Imana yo mu isezerano rya kera itandukanye n'iyo mu isezerano rishya bishingira ku kutamenya. Ngaye nguko, iyi ni Red Blue JD, njye ndi Emmanuel Ahishakiye, ndabashimiye. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora? Ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si, abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko uwo ari we wese
ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori, inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe, uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza, uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo, wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.